Ibihe se? Njye nakwiyamye nakujya vuba. Ariko se vipi? Umva man, nzakutera n'ingumi man, nzakurya na punch cyangwa bantu utajya wumva. Sha urwabonye uburyo uriya musore ari mwiza. Data we ko mbona umeze nk'umuntu ufite amashereka mu maso. Sha nabonye ari igikoko, agira n'amahane ariko muri rusange buriya. Umunsi w'ejo wagenze neza mani, usibye ko hari abajama badukanze. Basore banjye rero ndabona n'amasaha yadufashe, bibaye byiza twakwerekeza class. Nanjye nitwa Kizungerezi Olga, umwana wa Gavana. Nawe wakwivuga abantu tukakumenya. Ivan, ushatse kuvuga mu nkengero z'umujyi, bivuge neza uri umunyacyaro rw'imbera mu gito. Ariko man, nawe ibintu gukoreye jama ntabwo aba ari byo. Niba ari umururu bakagombye kumufata neza. Ni umwana ndabizi, ariko kamemu iriya groupe imeze fo kuri we. Mwe neza abanyeshuri banjye. Murakaza neza mw'iki kigo cyacu. Njye mbona dukwiriye kongeramo abandi. Sha byiza ibyo muvuze, kujya muri kiriya kirori ni ngombwa, ariko nifuzaga yuko Chris na Ivan nabo baza tukajyana bakajoininga groupe ntibigunge. Okay. Mva mani siko tubajya gukora.